ikaze mu kiganiro igikosi cyo kuri uyu munsi mugiye kugezweho nanjye uwera Jessica hamwe na kanze guhera Yves Saratieri AK intungane rutebuka intungane yego nako narinze okay reka tubanze ibya football ibyo intungane tuzabigarukaho uko niko kuri rwose nkuko ubushize twari twabibasezeranyije ko tuzagenda tugaruka ku buzima bwa buri munsi gatsinda batsinde football academy kuri uyu munsi nibyo tugiye kugarukaho nanone tugiye kugaruka kubana 66 bavuye hirya no hino mu gihugu bagahurizwa kuri Saint André mu minsi ibiri kugira ngo hatoranywemo abana bazagera muri tsinda batsinde football academy harya bibangahe batoranyijevo byasabye iminsi ibiri yose kugira ngo abana 25 bahize abandi batoranywe muri 66 baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu kugira ngo binjire mu academy ka tsinda batsinde football academy byasabaga imbaraga nyinshi ubushishoze n'ubuhanga ko batoza babatoranije abo batoza turi buze kugaruka kuri CV zawe Guhitamo impano z'umumaro bisaba abahanga n'inararibonye. Niyo mpamvu Tsinda Batsinde Football Academy yifashishije abatoza b'abahanga ndetse n'inararibonye mu guhitamo izo mpano. Ese abo batoza bo ni bantu ki? Harimo Hitimana Thierry ni umuntu ukomeye cyane. Atoza abatoza cyangwa se ni umwarimu w'abatoza umu instructeur yatoje ndumva yaratoje. Rayo yego yatoje Bugesera yatoje Simba N'uyu munsi tuvugana impamvu bati atakomezanyije n'abandi nkuko turi buze kubigarukaho nuko yasubiye muri Simba. Sitimana Tsiere gusa reka tuvuga no kuri Aroizikana Mugire. Oh my god. Nkuko mubizi mwese Aroizikana Mugire muri iki gihugu niwe muntu uzi gutoranya impano mu bato. Ibyo byo ni uruca abana nta wakirirwa agira icyo abivugaho. Aho twese abantu bo bakunzi mu mupira w'amaguru. Muba muzi neza. Yakoze muri Ferwafa. Yego. Yatoje Rayon Sports. Yatoje kiyo yakiniye pantere ntware mu yakera ku bantu bayize ni mu mediateur mwiza cyane yatoje amakipe atandukanye kandi ngende nyagira mu ibihe byiza byo gutwara ibikombe ni muri ekipe nationale ibihe byiza navuga nahagiriye n'ugiye twa nayindiye na makipe za y'abana batari imyaka 17 kubera ko Nagize navuga ko nagize uruhare runini cyane cyane mu kubatoranya mu kubatoza mu kubakurikirana mbese mu buzima bwa bwose nkeka ko ibyo byo nabyo ni ibintu byanshimishije ariko n'umuyandi makipe azakiyogu za Rayon Sports muzamukura na kera ekipe y'abasekuru twa Pantene izo ni ikipe nanyuzemo kandi ngenda nzamuramo abana benshi yenda ni nawe mpamvu abantu bakunze kunyita basi suwo gusa hari ingingo Francis hari ingingo Francis muri iki gihugu mwaka karere niwe muntu zikureba tara akavuga ngo uyu mwana mu myaka 5 azaba akeneye ikipe y'igihugu kire ku mwana akure mu maboko mabi cyangwa akicubwe ari ku mwana atoranijwe na hari ingingo Francis mwese muramuze jo bone ibintu yakoze muri Kiyovu Sport uko yakubye yapera akayikubeta paka ku mukino wa nyuma abo batoza nibo bafashije aho kizemo na fanatisme anga turi kwivugira kuri tsinda batsinde hoye ndagira ngo numvikanishe neza umuntu ushaka gushidikanya kuri Francis Kiyovu ari ikipe nega kumanuka ariko yagiyemo yarakubise ibiyaka okay ama ekipe yose turayashimiye uburyo yitwara hirya no hino kaga turi abafana ba football ariko cyane tsinda batsinde akipe twanga ariko tsinda batsinde football academy muraje muyibona icyo ntabura kubabwira nuko abatoza bose bakoze kuva mu ntara ukarinda ugera ku musozo bose ari abahanga abenshi bafite a ya CAF ufite lisansi byo rwose ikindi ntago twakwibagirwa umutoza w'abazamu Amir Khan no mu ntare uyu munsi niho abarizwa ntago twakwibagirwa kandi Bangara kochuka Bangara oh narwaka na abahanga cyane aba bana mu bitege ese abo batoza babahanga gutyo mu guturanya abo bana bo bashingiye guki urapanga imana igapanga ibindi
ni ukuvuga ngo icyo tugiye gukora ni iki mwe 36 muzagaruka abakoci ni bemeza ko muri abahanga wabonye ko nta ruhare nabigizemo nkuko nababwiye ibyo umupira ntibinde bafite ibindi nibemeza ko muri abahanga bakavuga bati tubafate mwese ubwo tuzabyigaho nibavuga ngo haravamo 10 nkuko twabiteganyije agasigara 25 ubwo 10 bazavamo mugende rero mwitegure mukomeze mwiyantrene muganire n'abakoci banyu mushake ibyangombwa mushake n'amakontranyi byose bibe biri tayari tuzabahamagara twaza hano twajya ishuri rizaba riri tuzababwira icyambere ni appel diba mu kinyara saba baragutse icyakabiri yamaje kubona baro arayikoresha icyagatatu ni muvume twadufite kriteri tugenderaho mbese imirongo nyine ibice tugenderaho igice cyambere ni ukuvuga ngo umwana uko akina mu kibuga ubwo cyawe ni mvuga cyambere ni uko imyaka imyaka ingahe ese imyaka ye ibyo yikoramo ni byiza birashimishije icyakabiri ukareba uburyo akina mu kibuga kandi ntacyo wamubwiye nta konsinye wamuhaye icya gatatu ari cyo nakomeye tukareba tekinike uburyo bu tekinike ubundi ni ubushobozi umukinnyi afite bwo gukoresha umupira icyo ashaka icyo nacyo gikomeye cyane tugiha amanota yende kugera kuri ane tukaba tu noneho haza nanone ibintu bya navuga tactique ni amayeri ni ubwenge bw'umupira ese iyo umuntu ari mu kibuga yitwara ate bitewe n'uko ikipe irimo gushaka igitego cyangwa se irimo kurwana ku izamu ibyo tugenda tubireba tukareba ikindi gikurikiraho tukareba noneho ese umuntu afite ingufu zingana zise z'umubiri ariko cyane cyane tubamuzise ashobora gukina iminota 90 ese ashobora kwiruka agasiga umuryango cyane ndavuga nka vitesse ibyo byose tugenda tubireba noneho tukabishyira hamwe hakaza kuzanana ubushake umuntu yagaragaje mu kibuga ni ukuvuga ngo ese bakwamba umupira uri hagarariye ibyo turabireba ese bafashe umupira ukine n'abandi ibyo byose tubishyira hamwe mbese nakwita comportement umukinnyi uko yitwara mu kibuga n'ukuntu akinana n'abandi ibyo ni byo mbese izo ngingo twagiye tureba kugira ngo dushobore gufata abangaba ikindi yenda kitagomba kuvuga ngo kuki tuhamuse ni ukuvuga ngo twese uko twari twicaye hariya ntawaganiriye n'undi ni wa muntu wese yari afite ikayi ye n'impapuro ze na bike akaba ati akajya turiya mu kinyi bya bindi twavuze arabyuzuza cyangwa se ari kuri 70% ari kuri 80% akamwandika icyo kikaba kivuye none icyaje nyuma yaho twaje guhura twatuni twese ko twari bane tukabwira umuntu twebwe tubwire mu ikipe runaka a wabonye bahe bakinnyi undi akaza kuba muri hano abonye abangabo undi akaza kuba nzi twari bane none twaje ese watowe n'abantu benshi yatuye n'abantu yawe nimba batoza bane baguteye nubwo twebwe ntabwo twese twakwibeshyaho ugatamba ni uko twagiye tuvuga nawe tukaza gusanga wenda undi yatowe na batatu ubwo akaza gukurikiraho ni ukuvuga ngo twafashe guhera kuri watowe na bane n'abatowe na batatu akaba aratsinze ubwo bakaba baratsinze ni nabo bumva 35 dufite ariko hakurikiraho n'ikindi kiyo kuvuga ngo ese iyi myanya akina imbere akina mbese muri atake akina hagati akina muri defense ibyo zose ni kriteri abantu bagenda bagenda mu gutoranya nyine nabwo bwa nyuma tuzareba ngo ese uyu muntu koko uyu mwanya akinamo n'uwe kuko uyu munsi umwana ashobora kuza tukamushyira mu mwanya utari we ariko tukamugeza hariya mu myitozo tugasanga ari mwiza hagati cyangwa se ari mwiza inyuma icyo gihe umutoza uzabatoza azabahindurira imyanya noneho bashobore kuba bajya muri ya myanya yo kuba tubona bafite karite zuzuye yego aha tugiye kuvuga rero kuri tekinike bakoresheje kugira ngo abana 66 banyurwe bose abataha batahe bishimye n'abakomeza bakomeze bishimye aha rero 66 ntabwo ushobora guhita wibaza se byagenze bite 66 bose babakozemo ama ekipe 6 byumvikana ko buri ekipe yari ifite n'ubundi abantu 11 abakinnyi 11 nk'ibisanzwe kuciye mu ijambo subwo bafataga abana bavuye mu karere kamwe bagahura n'abo mu kandi icyo gihe kandi byari kuba ari akarere ka Kinyinya na kandi ufite babikoze randomly bagiye nyine babikora babahora barabahuza bose barabavangaga bagatora ikipe bega bagabo babahanga so nyine babahitamo uko ekipe esheshatu zakozwe zagiye zihura ebyiri birumvikana ko abana buri mwana yakinnye imikino 6 yego
ariko buri mwana match yamaraga minota 30 bivuze ko umwana yakinye match esheshatu mu minsi ibiri ku munsi bakinaga match eshatu mu gitondo bakinaga match ebyiri kubera amafaba hari mu gitondo ku mugoroba bagakina match imwe bivuze ko umwana wese yabonye uburyo buhagije bwo kugaragaza impano ye byakubitana rero n'abatoza b'abahanga bari bahari umwana impano ahuraga n'ubushobozi bw'abatoza duhamya kare watoranijwe byumvikana ko nta muntu wigeze ugira igihe gito cyo kugaragaza impano ye uwo bitagenze neza umunsi umwe wa kabiri byo byose yabikoze neza cyane ese ubundi ko abana babonye umwanya uhagije wo kugaragaza impano zabo amanota yabo bo yaratanzwe ate uri rugubaza nakubwiye ko abatoza bari bahari yari fire yabitubwiye okay no kuvuga birumvikana abatoza bari batanu yego amanota yakoreweho yaratanu no kuvuga ngo uwabashije kuzamuka nuwo amanota nuwari ufite menshi kuri atanu umutoza umwe nimba guhaye ijwi ry'abagariri mugize nimba ari batanu bari guhaye atanu yawe urayazamukana neza nta kibazo nimba ugize babiri bayakwima amanota ubwo nyine urahita wumva ko atatu yafite nimba uze n'umwe guhana rimwe urabyumva ko izeru ryawe uri buritane neza cyane so rero kuri ibyo bintu by'amanota bahisemo ababashije kugira amanota menshi kuri atanu birumvikana aha birumvikana neza ko nimba abana baraturutse mu ture dutandukanye bagahura muri Saint-André abana ubwabo ntibari baziranye abatoza ntibari baza abo bana bivuze ngo umutoza ku bunararibonye bwe yagiye atanga inota akurikije uko yabonye umwana bivuze ko aya manota atanzwe mu mucyo usesuye kandi nuwabonye menshi yarabishimiye nuwabonye make yatashye afite intego yo yo gukora ibishoboka byose umwaka utahana wakazaha ibi bintu nta muntu wabona hahera abinenga twizeye ko Tsinda Batsinde Football Academy yatoranyije impano z'inararibonye zizageza umupira nyarwanda ku gasongero kandi muzabibona kuko turabategereje urabizi ko bafite gukina fiase mu kwa cyenda ya tuzabagezaho n'imyitozo yabo ubu ngubu nibyo barimbanyijemo tuzagenda tubigarukaho so rero ababashije kugira amahirwe yo gukomeza bahise bajya mu kigo cya Tsinda Batsinde Academy aho gikorera irurindo nibyo tuzagarukaho tubere ku buryo binjiye mu kigo aho baba uburyo babaho mu buzima bwa buri munsi n'ibindi byinshi cyane reka tubashimire abakunzi ba Boss Papa n'abandi mwese mukore subscribe mbibutse ko aba bana guys n'aba brand ambassador beza nimureba match zawo mu bwanyu muzaza mutu mudusaba kugira ngo abashaka kwamamaza muri muze muri Tsinda Batsinde Football Academy mwamamaza ibikorwa byacu hakiri kare rendezvous irurindo